on TTV. Hey guys, it's Gani on Block 7 on TTV. Guys, nigi get to the Kuba and I'm with Block 7. Block 7, no hand are carrying the phone. Hari umugabo umwe nakunze cyane wo mu Buhinde yiteje imbere. Yari umuzunguzayi bisanzwe agenda akagura amagi hanyuma akayacuruza mu gaturage yari arimo. Igihe cyaje kugera ajya gushaka amagi aho yari asanzwe ayagurira. Ahageze asanga hari abantu benshi cyane kandi amagi yendaga gushira. Aravuga ati se why not njyewe nazana amagi nk'amatureyi abiri nkatangira nkikorera ku giti cyanjye. Icyo gitekerezo yarakigize kiranamuhira aza gushaka uburyo azana ayo matureyi akajya bikorera mu rugo iwe. Ageze mu rugo iwe yarayacuruje abona biragenda ava kuri abiri agenda yiyongera. Aza kuvuga ati se nta kuntu ubundi ubu ko n'ubundi bamenye ko ncuruza ibijyanye n'amagi najya nkora umureti nkagurisha umureti. Byaje kumuhira yaje kubikora arabikora aza kugura amagi menshi akajya ateka umureti. Ibyo binavaho abantu bakagiye mubwira ati nyamara uzi kubikora neza wabishobora. Kubera abo bantu byagiye bimutera motivation yo kuvuga ngo why not njye ntakora aka restaurant. Yaje gukora restaurant imwe muri icyo giturage cyabo. Abantu barabikunda abaturage bo bakagiye mubwira ati nyamara ibi bintu ni byiza. Aravuga ati okay ubwo bambwiye ko ari byiza ngiye gushinga abiri ndebe uko byagenda. Yaje gukomeza akora biza kumubera byiza. Hari umuntu njya nkunda ukunda kuvuga ngo inama iruta umunani. Niba umuntu aguhaye inama yikomerezeho yikurikize kandi uzagera ku bihambaye. Rero rubyiruko mureke kwifungira ahantu hamwe ngo wumve ko niba urangije ntubona akazi ubwo uzategereza igishoro cy'ababyeyi. Ababyeyi nabo nimukamenyereza abana guhora buri kanya batamika oya. Mugende mushake mukura amaboko mu mufuka kuko ni note ya 500 yavamo igishoro kandi kiza gikomeye. Rero mureke dukore dutangire twiteze imbere ku buryo tutazabera umuntu we wari we wese umutwaro ku buryo tutabera abantu umutwaro. Guys rero ubumenyi ni ukumenya aho uri, banza umenye aho uri umenye ibyo wagakoze. Guys rero mwakoze kubana natwe mukomeze mudukurikire ikiganiro ni Block 7 on TTV. Guys, mudukurikire kuri Instagram, YouTube, Instagram byose, imbuga zose na Facebook na WhatsApp hose turiyo. Mudukurikirane mu sharing, comment yanyu turazikeneye. Ciao. On TTV.